uretse gato nkubwire mwana uretse mwebwe muri mu biki ubundi ubwo ngo hejuru y'urugo ndagutura imisatsi wenda sohoka mbonye akaruka amagara yaratangiye cyane tugenda ndakumena ndakwereka cyane tugenda ujye kuma abana banjye bandese ntamenya mwe mwaritse amahane ndetse n'ibikiri kunywa biruta abana banjye nta soni ndayikubita mu mutwe se mwana nizaho baho muri kuntu mungize ntago nge muri kuntu mungize mwana nasi ibi bintu birakemurwa gutya n'abana banjye napfa ngaho nyica nubone nicyo mubwo muganisha Shani yatwaye abana bawe ryari yatwaye abana bawe ryari kuva abana batangira ishuri n'inzugi mwana muramusohora mutarwambwe muzikomeze byo taba sohoka ubu inshinzi z'abagore mwana bigenze bite iyo nitegereje neza nkareba Manzi na Innocente iyo nitegereje neza nkareba Manzi na Innocente ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingi wana Manzi na Innocente nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye Manzi na Innocente songa mbere turabashyigikiye Leka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza wowe wakoze subscribe kuri Manzi na Innocente TV nawe utarayikora ndizera ko ugiye kwikora kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu ni Manzi Imana Manzi ya mwiza Manzi sadonda ndagusuze wowe uri muri Australia Canada Amerika ibihugu byinshi bye bitandukanye wumva ururimi rw'ikinyarwanda ndawe ndagukomeje cyane wowe utari amahoro uyu munsi ushobora kuba bitagena neza ariko ejo bikagenda neza ntago ndi butinde muri intro rero nje nsa nk'uhuruye nje gutabara cameraman ndavuga ndi kugenda no kuvuga ngo ngewe uko byagenze kose bampamagaye barambwira bati uko bimeze hano byagoranye ngira ngo muri kubyumva ko hano ari ikibazo ngo hano byagoranye abantu bacamikanye barwanye byagoranye nise nibahande ati rero nabantu bahasindiye byagoranye ariko ngo bari gupfa sinzi ibyo bapfa ngira ngo mwarabibonye cyane wenda ntatinze cyane murabizi uwitwa Shaniya muramuzi Shaniya kameraman wanyuzujemo hano tukareba se ndurira mbishobore ntabwo nakubwira ngo mbishobore nyuza hano turebe niba barimo koko Shaniya ngo arwana n'uwitwa ngo n'uwo bafitanye isano uvukana na Martin ngo yamwibiye abana rero ngo ibintu byabo biri mu buyobozi hano ngo bari kurwana cishamo hano munsi turebe ntago biri ukunde se cishamo rebe niba dore ngabo wabonye dore ngabo amanga dati ko batadukingurira kamera makomeza ubizooming giye kwemera nurire kamera ngwino mwana ngwino niko bemeze ndagasa ngwino tugenge nka data isoko kuko bihorere tanze tumenye ibyari abakamera abani bandi nyimene muzite mwana sababo bavuye abani bandi wundi wowe urangiye ibyo nago mbyitaye tugende ujye kujya kuma abana buretse gato nkubwire mwana buretse n'ibikiri kuvugana ngende ujye kuma abana banjye uracyaganje nino izuno umuntu musana umuntu wese Taya umva se mbabwire mwana Shani ese muri ujye kuma abana mwebwe muri mu biki ubundi ubwo ngo hejuru y'urugo ndagutura imisatsi wenda sohoka mbonye akaruka amagara yaratangiye cyane tugenda ndakumena ndakwereka cyane tugenda ujye kuma abana banjye bandese jya kuma abana wakuye he ntaguhururiza abana bashaka bari mu rwego rw'amayoga bagira bati bari gupfa abana cyangwa muri simbizi warabikaniriye uzi ko babyara Shani umaze iminsi unyirukankaho nkakwihorera nkakwirukaho umaze iminsi unyirukankaho ndakwereka
ndakubwiye mama sinakubashye wangiriye kugise zanye bya kamera abantu ntago wamfashije abantu usanga kubona hinzo abasabawe ndakwiyamye ujye kuma abana banje bite madame ese Shani waje nkakubwira mwana waje nkakubwira mbabarira mu intare stress nase ufite agahinda ki ufite agahinda ki agusanganye n'umugabo baricaye ndigira inyuma ndagukubita Shani urukama ntago mbundwana Shani urabizi ibintu byo kurwana simbyemera mwana simbyemera mwana nase abana banje mwana wamutwariye abana nyine wamutwariye abana mwemuvuye he simwamenye inzoga se simwamenye inzoga urukweto oya mwemuvuye he ubu simwamenye inzoga oya Shani buretse oya nasohoka buretse nyine mbabwire jewe buretse mbabwire none se ahantu hose uzajya umukurubana mwana ntamukurubana nuko afite ibyo nshaka hari wigize gutyo ukayongeza ibeshe tica umuntu pe tugende ujye kuma abana bite wowe ndetse hari ikibazo dufitanye none se muje muhurura muvuye he nta kibazo ngenja no dufitanye kwinywera agacupa mwakanguriye ndetse kukakugurira nta nakagura ariko ngewe none se muje hano he gukoshya muje hano he ese mwana umuntu utumyeho uyu mugore ngo Shaniya niyo mpamvu se nanjye mumennyeho amayoga ndi mu bibazo byanyu umva nkubwire ndi mu bibazo byanyu nyine umva nkubwire uyu mugore ni muramukazi wanjye muramukazi wanjye uri kubyumva uvugisha amatama abiri nta soni ufite abana bamusazanye yirirwa bica nabi narabatwaye kubera yuko abarira nabi basanze barwaye bwakise benda gupfa ndige wereka mbabazi bino bintu byanyu mbarere mubimbwire umurira abana umwana mu ishuri mwebwe mugaruke hari angiye tuvuga ese niki muba mwitwaje cyane ngwino nkubwire ntago nongera kugukora nagukubita umva se ngwino nkubwire mumurira umwana none se imirwano irakira gute irakira ruko bigenze bite nyine imirwano irakira ruko umukubise reba nk'inzoga yanjye amenye reba nk'inzoga yanjye amenye Shani buretse mwana ntago wakongera kuyinywa reba nk'inzoga yanjye amenye reba mutongera kumenagura amaye nka data reba nk'inzoga yanjye amenye wabibonye nese mwana uri kumubuza kwinywera ibye se wabibonye nyine uri kumubuza kwinywera ibye sana bakora hano mwaje mukandura bino bintu batabimenya aya mafaranga urabona kumena wayabonye muhuru cyawe rumpe amafaranga y'abana banje hasoni naguhurushye nese mwaretse tukabiganiraho bino bintu tukamenya uburyo bigomba gute Shani wasinze nawe kumena uje wasinze konera Shani ziko yariye karungu mwana bya bino ni siri mwari mwabona umujinya kurare kuntira imyenda uko mwabonye navuga mukashaka kumbonerana mukajya ndi ikigo none se nunkubita abana none se ubundi abana we wabatwaye nk'abatwara na musaza wanjye mfite uburenganzira bw'abajyana icyo wifuza wowe ni iki se ngo Shani yayirwanye cyangwa kazi kurera abana njye naratwaye ujya mbiteho wasanze barwaye bwaki uri kuniga nese wamusubije uyase kandi ntabwo ibintu birakemurwa n'imirwano mwana afunze n'amakofi nanjye avuga atayimena bana yanamenetse aho bana yanamenetse sinanayibonye ugase none sijye ndayimena si umukobwa none si satani bityo wanasinze baramenera ukuguru ndayimena Shaniya iyi misatsi yanyu kure cyane cyo kuma abana naba nguhaye subunda abagore bari mu biki iwa kucyara nkakubwira mwana icare hano tuvuga ubicare hano tuvuga oya mwana mwaje mugatwara ibintu byanyu abantu basinze mu bahinzoga wabarira se ubu bavuye kukurongora ni gutyo ujenga abana ngende kunywa akantu ko nabonye umwanya wo kurekipira sheri urambaza basigaye banamurongora se ntose urabona atavuyeyo ubiboneye reba nawe ibintu byanyu noneho bisigaye ari hatari bisigaye ari itse ndaguterura yewe ndabareka mu rwane nimusha mwicane ese nagirana wahereye ndakwereka kamerama waje ukantwara mwana Shani ushaka kumusohora Shani ushaka kumusohora utamwambura ubusa se mwana ndamugenda Shani mbaho rero ibi biganiro ntabwo bikemurwa no kurwana nta kintu na kimwe cyakemurwa no kurwana nyine waretse se nkabigufasha base Shani ko namwe ndi kubona ntazi
urankura abantu bose ko bagerageje bikanga yewe uzi ko n'abanyerondo baje kumutwara akabacika nase uyu munsi niwo uje kumushobora banzaniye abanyerondo ngo bande bose ngo bamudugudu mbonye bari kunyebya ntiruka ndigendera nase mwambare mukicara tukaganira nge ntari bindicara ngahicare wowe wicare ntacyo nta kibazo icare tuganire ubundi mu nsanga ndi kwinywera akantu nago icare imbere y'amacupa y'amacupa kamera mato banshwaratuye banyishe ngwino mukureho amavide yanyu amaye aragipfunduye byagoranye banshwaratuye banyishe do bamvushije n'amaraso n'uyimenda kwereka sha mana we mana we ntago mbegera noneho ntago mbegera mbabarira utamumenaho inzoga mbabarira nukuri iyo nzoga wenda irishyurwa ariko waretse amahane mwana waretse amahane wambabarira nkubite urongera kunkora ko ntasi wambabarira ukareka amahane mwana yego ntamenya ebyiri ntamenya mwaretse amahane ndetse n'ibicuri kunywa biruta abana banjye hasoni ndayikubita mu mutwe se mwana nizaho baho wamfashije mwana mfasha musaza mfasha bino bintu ufite atamenagurika gashira ndabona byagoranye genda ujye kuma abana banjye ngandebera umbabarira utaza none se ubu ntago mgemurira kuntu mungize mwana nase ibi bintu birakemurwa gutya n'abana banjye napfa ngaho nyica nubone nicyo mubwo muganisha Shani yatwaye abana bawe ryari kuva abana batangira ishuri yaje kubiba baburiye nk'iminsi nk'itanu ngo batangire kugeza na n'izi saa mwana we ntari kwiga nese wowe sikosa gutwara abana b'abandi ukaburi no kurwana mwana bandese ni abana ba musaza wanjye nese ndi wowe uburenganzira bwo kuba ni ndubumase ko ndi nyirasenge ko ndi nyirasenge hatari waje kubitwarira Shani bino n'abananiye we bino bintu ngo hari untunga babarira wanize kuri iryo cupa ndamwereka aho babarira urintize yase singira irindi abantu umenya gatatu aho wacu Shani niba wahita umbona nakugurukira nuko ntago wayira ndapfuye ndabareka ntago wayira utarajya ndabareka taha urataha none se kamerama mu musore ahubwo dusohoke ugende kuma abana banjye muramusohora muticana n'inzugi mwana muramusohora muzikobenze by'ibiki ubuzi inshinzi z'abagore mwana bigende bite yewe ibi kamerama katinga bino bintu katinga mwana